Ariko nk'ubu umugore wanjye koko yansigiye iki? Reba ukuntu namukundaga, namuzanye neza, tubana neza, ntabwo yabuze ibyo kurya, ntiyabuze ibyo kwambara rwose. Ase kutambaza wowe bimeze bite? Rwose jyewe birananiye, biranyobeye. Ase ntawe kutambaza icyo ndi kwitonganyiriza? Njyewe nkubaza ibyo muri yitonganyiriza? Ubu se buri musazi wese uzajya uca hano ubu nza mubaza ibintu agenda yitonganyiriza? Wakwimenya ibyawe ugiye ukandika. Ariko gatado, uzi ko nkucumbikiye, urabura kumbaza ibyo nitonganyiriza ukanyita umusazi, eh? None kuba ucumbikiye, vuga ubugoryi bwawe jye nishingiye. Ubugoryi bwanjye buhese? Wowe mbaza ibyo ibibazo mfite. Ase nkwibarize, kuba ucumbikiye nibyo bigomba kuvuga ko ugomba kunkoroneza uko wishakiye? Ibibazo byawe ni ibyawe, nanjye mfite ibyanjye. Ibyo ntabwo bindeba. Menya ibyawe, nanjye menya ibyanjye. Kwanza ntuzongere kumbaza, ujye menyera ibyawe, ujye ibyanjye ubyihorere. Ariko se nk'ubu wirukanye wajya hehe? Wajya hehe hambwira? Uri kubona iyi nzu ariyo yonyine iri muri uru Rwanda? Njyewe ntacyo tuvugana, mbaza igituma nitongana. Ntacyo nkubwiye. Mbaza igituma nitongana. Ntacyo nkubwiye. Ariko mbaza igituma nitongana. Ibyo ntabwo bindeba abantu. Kandi gatatu, mbaza igituma nitongana. Ase igihe ndakubaza iki, gukomeza witonga ibyo? Igituma nitonganya nyine. Bizijye birandeba. Ase ubundi nkwibarize, ubundi urumva ukitonga cyangwa ahubwo urimo urantonganya? None se ndi kugutonganya? Si wowe biteye wanze kumbaza igituma nitonganya? Mukuru. Urambaza iki? Numvaga ashaka ko twavugana, umpaye Tuvugana umwanya. iki? Ndagukeneye. Ah, hari ikibazo ushaka kumbaza? Twakomezanya urugendo ugiye, kuko ntabwo numva None se ko wasiga. ngiye kuvoma, wowe hari ijerekani ufite? Bishoboka wampa umwanya, kuko mbona uba ufite. Mfite ijerekani, nawe ugenda ushaka ijerekani uze tugende Nemera kuvoma. nyigutwaze, wihange. Bibaye ngombwa umwanya ngushakaho ni ikiganiro kirambye, niba bikunda. Ushaka kumbaza iki? Reka mbe nguhaye n'ibi mfite, ubimfashe kuko Oya, bindemereye. ntabwo ngiye nshaka telefone, mfite iyanjye. Reka mbe ngufashije ibyo ufite basi. Ngiye kuvoma, genda uzane ijerekani tugende kuvoma. Bibaye ngombwa iyo uvomye yaduhaza. Oya. Wakwihanganye. Uretse igirayo. Sha umfashije waba Uzaze umfashije. ikindi gihe. Mfasha uko ubishoboye. Oya, ntabwo byari cyo cyanzanye. Njyewe nyine mvuye mu rugo ngiye kuvoma, ntabwo ngiye nasizanye no Amazi kugenda ugiye kuvoma. kuvoma se ugiye urayanywa wenyine? Ariko ntumfateho. Ese ko ngiye kuvoma wandetse? Buriya mukungugu, igihe bibaye ngombwa ntabwo wancika, naragukunze bikomeye. Oya, ntabwo ngiye ibyo twabivuganye, ngiye Oya, ngiye wincika, kuvoma. wincika. Reka njye kuvoma amazi Wincika. yanjye. Ndagukeneye. Winyerereza. Ah, ntabwo ndimo gukerereza, uretse ngo utwaze. Wincika, wincika, ndafata iyi taye yawe. Umaze kinsereze nkaho aricyo gifite amazu cyonyine. Ibideni ntanabirambiwe. Ah, bimeze bite se gatado? Turabapima. Nase umeze ute? Shani ni gake gake pe. Nase ufite ikihe kibazo? Ikibazo cyo ni kinini, ni kirekire gwe, ni kirekire gwe. Noneho tujye kwicara turambye. Nta byo kurambya. Nshaka akazi, umfashe, umfashe we, nshaka akazi bifatika. Urashaka Ntabwo ari akazi? bya bindi none umenyereye. Ngo urashaka akazi? Nshaka akazi nyine. Akazi se kiki? Ese ubu ngubu kukomeza wikorana ibintu wenyine urabona ari byo byiza? Ha, ubwo ubonye akaguru ke kameze neza, uraje ngo watyaje amenyo ngo uje kukarya mama. Nta byo We. kurya, umva, nta byo kurya pimake. Ubwo urongera uragarutse, sibyo? Urakeka naribagiwe ukuntu naguhaye akabari kanjye ukampombya? Urakeka inzoga yanjye n'amafaranga yanjye narabyibagiwe byose? Reba ukuntu ukindebera ingurube mbese. Urareba iki? Ubwo ngo urashaka akazi rero ko kubaga? Ubwo byasaza ari kurekure nabi none. Akora uko nashakaga rero, nshaka akazi nzajya father. Ah, very good. None se nakaguhaye? Njye nshaka mbaga ino ngurube duha abakiriya. Igezwayo ahubwo igirayo, winayiteza umwanda hano. Umva nkubwireho wa muhungu we. Mu bantu nakoresha we nturimo, nta nubwo uteze ku ariko se ko kireba cyane. Umva mbaze mubwire, nese urasaba akazi ingurube cyangwa uragasaba ngewe? Umva mubwire nyine, wishukura, ndabona wasaze. Mpa akazi nyine. Umva mbaze wase, reka tubaze tuvugane. Umva mubwire rero, sibyo? Urareba ukomeze urebe umire amazi gusa. Njye mu bantu nakoresha wowe ntabwo ukirimo, ibyo wankoreye birahagije. Ntabwo mfite umwanya wo kwirirwa nongera kugutaho nk'ibyanjye ubirya, dore ko wamenyereye nabi. Ubu noneho ku ngurube hohora bigeze ku ngurube. Wabirya ukabimara. Oya, nakora hahandi abakiriya mbafata neza, icyo mbiba. Ubiba se ninde wagutumye? Njyewe ukeka ko naje gucuruza? None najya mbakatira neza, noneho fresh, ikiro nkizuza neza. Ngo reka tuganiremo gake basi. Mwese ubundi usigaho bahehe? Sigaye mbara kwa cya kigabo ngo ni bihe kikira gusanga ingurube nako ngo ntabwo njya ngo mvoma kikankubitanga nanone ngo ngire iki n'iki ngo akundi wampaye akazi. Ariko reka nkubaze, umva, reka tubanze tuganire. Nese reka nkubwire, wagiye gusaba urugo kwa bibe ngo ucumbikemo, wari wasaze. Ese ko nakubuze, waranyirukanye mu kabari, ariko usigaye umeze neza, ingurube. Mbese warusuma wowe? Urabona ubundi ntabwo akazi kawe n'uburyo rwashukuye. Ubu se n'icyo utari kunyereka, ahubwo n'icyo utanyeretse ngo urashaka akazi agira. Ariko watse tugakorana. Ase dukorana iki se ko Ntabwo nzajya kugombya pe. Oya, kamubwire. Biba nabi. Oya. Wambaye Oya. akazi ukabyara. Ntakusaba imbabazi na wambwira ngo mbyare cyangwa ngire ne, wowe ntabwo uri Imana itanga abana. Nzabyara kandi nzarunda. Ku buryo nta kazi wampa rero? Ndacyakomeje, nta kazi naguha. Rwose Gataduwa ngomba kumwirukana, simbyemere ibyo, simbyumva rwose. Yozeje akarenge aragiye mu kaziga rwose, nintahava rwose jyewe sinzi nzahava rwose pe, birangiye. Reba Kanyogwe yaransize. Kanyogwe. Nibyo byawe. Niba nawe umbajije amakuru yanjye. Kumbonye ukikanga. Nese nari nguherutse? Mwese urakibana ahangaha? Dore nabanaga n'umusazi bita Gatadowa rwose, ubu yandembeje, reba yandembeje rwose. Ntabwo ahubwo ari we wakurembeje, ni we wamurembeje nk'uko ari we warandembeje. None se wowe uri userana na Njajwete ugatuma nagenda? Aha ni amakosa yawe ya buri munsi. None se wowe wagiye ujyanywe n'iki? Wari wabuze ibyo urya? Ntabibura se? Ubu urabona ntariguriye n'akaradiyo. Wowe ufite iyihe? N'ibitenge bishyashya. Bishyashya nyine. Wabonye undi mugabo se? Umugabo se wiki? Ndikorera, nitejeje imbere. None se uragarutse basi? Ngaruka se? Ndagaruka, cyakoze ugize Imana nagaruka. Kanyo, mbabarira, mbabarira. Nushaka umbwire nkuririmbire cyangwa mfukame, yewe ndanakubyinira, ariko ugaruke rwose. Ubu se waba utarambyiniye mbere ukambyinira ubu? Umva, ntabwo nagaruka, ahubwo mvira mu nzira nigendere. None se ugiye, Kanyo? Ndigendeye nyine, none se? Ntoya wagaruka nyine. Oya, winkurikira kuko nimereye neza. Numva gushakaho igitekerezo. Yego. Hari umukobwa mukungugu nakunze, ndamwishimira, wampuza nawe? Ni inshuti yanjye. Ibyo rero nibyo nshaka, wampa nimero yiwe? Umva, naguha nomero yiwe, ko wumva umukunda, kubera icyo utayimwiyakiye? Njye nabanje kubimubwira, mbona ntarimo abyumva neza, nshaka kugira ngo mbanze nyure ku nshuti yiwe ari wo wowe. Umva, abahungu b'iki gihe ni ukwandagaza umuntu ukagira ngo umuteshe umutwe. Ntabwo nshobora kuyiguha. We ndemera, njye mbe nakwicaza n'ahantu tugura agacupa tugasangira. Ariko se ubundi umusore utazi gutereta ubundi abaho? Naraterese, ariko nawe ugomba kumfasha. Abakobwa b'ubu basigaye bazi kwigeragereza, wasanga afite n'undi. Nyeyo. Karama. Numva wakabingiriyemo n'ako gacupa nkazakagura, kandi numva nazagushimira. Umva Nawe utabingiriyemo ushobora kuzagumirwa, ugasanga ibibazo byabaye birebire. Nanjye ndaje ngende muganirize, ninumva yakwemera ubwo nzakubwira. Sawa. Bye. Amakuru? Ni sawa ruri, ewe nanjye ndaho. Nese aho umeze ute? Cyane, nanjye ntacyo mbaye. None se muye n'umuhungu bita Byondo ngarantereta, kandi mba nkubwire ni mubi. Reka. Nasura, reka reka, umva ngo arashaka ngo kuntereta, ubwo se amaherezo ntayahera? Ndakibona kiriya kintu, buriya se wacyemera we? Umva, ntabwo njye ibyo bindeba, ntabwo njye urayantereta. Cyakora nimba wazagutereta uzabimbwa, ariko njye sinamwemera. Uriya muntu buriya ko kurara namwemera mpereye he? Umva nyine, nimuhura uzamubwira ati wa mukobwa washatse gutereta yarabyanze, ntuzongere kwirirwa umwiruka inyuma. Noneho njye Ntabwo ukeneye. Noneho njye wumva agashya yarambwiye, twarahuye nyine Byondo uwo nguwo, twahuriye ku mugezi, arangije arambwira ngo nzamubwire mukungugu ko agushaka. Reka. Ubwo niyo makuru nari nkufitiye. Uzamubwire ngo nawe yashatse abandi, ntabwo agukeneye, atumva ati ari guteretwa n'ikizungera y'igisupusupu. Reka reka, ushatse kuvuga ko umuteye akadobo? Reka, umva, simushaka, sinanamukeneye. Cyakora we muzikundanira, muranakwiranye. Ntabwo rero nakakugura nkagacuruza. Papa noneho yambitana intebe yiwe nkayigurisha. Nyine ntabwo amafaranga ukayamuha, hagarara ariko tuvugane. Byakunda. Nyine hagarara tuvugane. Nese ko bari kugenda, hagarara tuvugane. Nese amakuru wundi ya papa wawe? Amakuru ya papa sinyazi, uyu munsi ntabwo yigeze aza kurya. Nese uko kuri byanze kano gahene ngo ntabwo nkakugurira ra? Oya, ntabwo wayigura atabizi, noneho yamitana. Niyo mwabivugana nk'umwana n'umubyeyi yabyumva. Oya, ntabwo byashoboka. Ahubwo se kuri hano ninde wasigiye ubucuruzi? Nabaye nsizeho Gatadori kundebera nyine. Ubu se Naje gusanga. Gatadowa noneho nazagombye waramwizeye? Aya yambwiye ngo ko yakijijwe, ariko kano gahene rero. Oya, iyi hene ntabwo nayigurisha, ni iya papa. Niba twabivuganaho neza tukakamba. Ntabwo byashoboka rega.